Ngaya amakuru mashya rero kuri ndimbati mwakunze ndimbati yo ahafungiye kuri ubu ngubu hari byinshi rero byagiye bivugwa ku bijyanye n'uyu mugabo ndimbati ariko ubu ngubu noneho tukuzaniye amakuru mashya hajyanye na ndimbati aha rero ushobora kwibaza ndetse bigenze bite kuri ubu ngubu ndimbati na yahe makuru mashya kuri we ari nayo mpamvu rero nkurarikira kugira ngo uje dukurikira gatanu kuri gatanu ukande subscribe nawe kandi ukande subscribe reka tugushimire cyane ngira ngo niba mubyibuka ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka turimo 22 nibwo ndimbati yaburanye kwifunga n'ifungurwa by'agateganyo murabyibuka ko ku itariki ya 28 ubwo niburanishwa ryabaye ku ya 22 z'ukwa gatatu urukiko rwanzuye ko ruzasoma imyanzuro y'uru rubanza kuri itariki ya 28 nari mvuze hejuru cyo gihe imyanzuro yafashwe no gufungwa iminsi 30 hanyuma ndimbati akurwa kuri station ya Libo ajyanwa muri gereza ya Nyarugenge ibyo byo murabyibuka cyane kuri ubu ngubu ibintu muheruka ni igihe umunyamategeko we bayisabe Irene yavuze ko icyo gihe atanga cyangwa avuga kuntu ndimbati ameze murabyibuka ko yavuze ko ndimbati arwaye ku icyo gihe yamugeze harwaye ubwo hasomwaga iyi myanzuro ku ya 28 avuga yuko bagiye avuga ko bagiye kujurira ku bafite iminsi nibari 5 ngire ngo ndumva iminsi 5 icyo gihe bari bafite yo kuba bajuririra icyemezo urukiko rwafashe ku ya 28 urabyibuka neza kuri urubanza rwabaye ku ya 23 hanyuma abantu baheruka yo makuru nyuma yaho nibwo babonye kabahezi Fridausi uriya mukobwa ushinza ndimbati ko yaba yaramuteyinda ari umwana mutoya ajya mwitangaza makuru avuga ati njyewe nago nari nzi ko ndimbati bari buze kumufunga hanyuma avuga ko nitegura kujya gusabira imbabazi ndimbati akaba yagaruka ati cyo nashakaga n'uburenganzira bw'abana banjye n'ubundi kumufunga nago bizatuma n'ubundi nsubira mu bukobwa cyangwa se nsubira uko nari imeze umukobwa aravuga ati rwose ngi kintu mbona nuko ndimbati yari kurwa hanyuma kaza kwita kubana dore ko nubundi banakumbuye mu gahinda gakomeye cyane Fridaus yatangaje ibi bintu avuga ati ndimbati ariko kuri ubu ngubu rwose niteguye kuba najya kumusabira imbabazi ibyo ni ibintu mwibuka cyane byagiye bitrendinga mu itangazamakuru bitandukanye kuri ubu none hamakuru hari rero kuri ndimbati ubu hari abantu bari kuvuga se yabagiye gufungurwa hanyuma se nyuma y'ibyo byose byagiye bivugwa ubu ngubu niki gihari noneho nuko amakuru ubu ngubu akakanya ngufitiye murabizi navuga ko nitegeka Graciane ari umwe mu bantu ba hafi cyane w'umuryango wa ndimbati ni inshuti muri rusange murabizi ko banakuranaga muri rusange nitegeka Graciane nawe yatanze uruhande ariho cyangwa se uruhande abogamiyeho agenda sesengura ukuntu iby'ikesi ya ndimbati ngira ngo ibyo bintu twagiye tubyumva mu itangazamakuru bitandukanye twagiye bimwe mu bintu byagiye bitandukanya bimwe by'amafishi asesengura ndetse buri kimwe uko operasiyo yose uko imeze yagenda agaragaza uko ndimbati yarenganye mbese ariko akagira ati urukiko cyangwa se ubutabera buzakora akazi kabwo ariko ngi cyo mbona nuko uyikesi kuntu imeze ndimbati ashobora kuba arengana kiranga ibyo bintu byose mwagiye mubyumva kuri ubu ngubu abantu bari bahangayitse bavuga ati se ubu ndimbati ko twaherutse ngararwaye kuri ubu noneho ameze ate kuri ubu nitegeka Graciane yagize icyo bivugaho avuga ko mu minsi agenda musura ko ndimbati ameze neza muri gereza hari ndetse yakize nta n'ikibazo afite ku bijyanye n'ubushurire nk'uko nabikubwiye umunyamategeko wa ndimbati Maître Bayisabe Irene ngira ngo nkuko nabikubwiye yaravuze ati dufite iminsi 5 yo kuba twajurira yavuze ko amakuru afite ko bajuririye iki cyemezo iki rukiko rwafashe kuri itariki ya 28 imyanzuro y'urubanza rwabaye ku ya 23 z'ukwezi kwa gatatu hanyuma bategereje amatariki y'igihe
igihe nyine amatariki azagera hanyuma bakongera bakaba bahujurira bakaburana ifungwa rya Ndimbati. Aho benshi bavuze ko kukujurira umunyamategeko yatangaje, ese bimeze bite, ese nta kuntu yaba byibura yafungurwa, ibintu nk'ibyo ngibyo, ese iby'uburwayi byagenze gute, ibintu nk'ibyo abantu benshi bagiye bibaza. Ariko kandi nanone bakavuga se nanone ko Fridaus yatangaje ibi bintu, kavuga se rwose Ndimbati nkeneye ko afungurwa, ndetse nzajya no kumusabira imbabazi. Ibintu nk'ibyo byose byagiye bivugwa, ngira ngo wagiye ukurikira amakuru gatanu kuri gatanu y'ukuntu byagiye bigenda. Hanyuma ibyo byose byibazwaga, haba izo mbabazi kabahizi Fridaus yavugaga, ibyo byose ugiye kubyumva muri aya majwi ukuntu byagenda. Icyaha Ndimbati yaba yarakoze, ese bimeze bite, ese ni izihe ngingo zizafunguza Ndimbati, ese azakomeza kuba yafungwa? Ngira ngo umviriza aya majwi noneho wumve ibintu bishobora kuba byafunguza Ndimbati kuri ubu ngubu, ingingo zishobora kuba zamurengera, ndetse n'ibishobora kuba byamugumisha muri gereza, ndetse agatsindwa urubanza agakatirwa. Ni ibintu uraza kumva neza, hanyuma nkubwire ngo bimeze gute, uraza kubyumva, uraza gusobanukirwa, ndetse usobanukirwe. Ndaza kwibanda kuri byinshi abantu bagiye bavuga, ndetse uraza kumva iyo mpamvu Ndimbati ni iyihe mpamvu ashobora kuba yarekurwa, ese niyihe mpamvu yindi ishobora gutuma Ndimbati akanyakatirwa imyaka 25 cyangwa se Ndimbati yafungurwa. Ngira ngo murabyibuka yiregura ku ya 23 yakomoje ku kibazo cy'ifishi. Mwabantu mwe murabyibuka, iki kibazo cy'ifishi yari koroje ku mbuga nkoranyambaga mu bitangazamakuru, ndetse abantu batangiye kuririraho bavuga ati dore, hanyuma bavuga ukuntu ifishi ashobora kuba ari inyandiko mpimbano. Abantu benshi babikomoraga kuba uyu mukobwa yaravutse muri uyu mwaka wa 2002, hanyuma akaza kwandikishwa muri uyu mwaka. Icyo gihe muri 2002 bakavuga ati si imirenge, ko imirenge itari iriho, uturere ntago byari biriho, intara, imidugudu, ndetse n'ibyiciro by'ubudehe ntago byari biriho. Ni ibintu mwibuka cyane, ni fact nyinshi cyane abantu bagiye batanga. Ariko kandi nkuko nabikubwiye nkitangira Ndimbati, ni ibintu yagarutseho mu rukiko yirekura ati ifishi murayireba ukuntu imeze, ibi bintu ntago byabagaho, ibi bintu habagaho amaprefecture, habagaho amakomine, ibyiciro by'ubudehe ntago byari byakaje. Hanyuma abantu batangira kubyuriraho ati wasanga Ndimbati koko agiye kuza kuba yarekurwa. Ariko kandi ni ibintu n'ubundi byacanze abantu kubwo kuri uyu wa 24 hasomaga imyanzuro y'urukiko y'urubanza rwo kwa 23, aho yakatiwe n'ubundi gukatirwa iminsi 30. Abantu batangira kwibaza se bimeze bite. Ibyo byose rero nibyo byagiye bicanga abantu bakavuga se none se ko uko tubona noneho bikomeje kuba bibi, mu gihe twizeye ko izi facts yatanze zigiye kuba zamurengera mu rukiko hanyuma akaba umwere. Hanyuma rero ikintu abantu birengagije nuko iby'iyi fishi reka mbikubwireho neza. Ngira ngo hari amakuru yatanzwe bavuga ko bagiye mu murenge hanyuma babura imyirondoro y'umukobwa, dore ko banavugaga yuko ku ndangamuntu y'umukobwa handitswe ko yavutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2002, bavuga ko ari 7 z'ukwezi kwa gatandatu 2002, hanyuma umukobwa we akavuga ko yavutse ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 12 2002. N'ubundi umukobwa uvuga ko yaryamanye na Ndimbati ubwo yari afite isabukuru. Ngira ngo ibyo ni ibintu mwibuka cyane. Iby'iyi fishi rero yaterujije abantu bagatangira bagasesengura ati Ndimbati yagiye kuba yarekurwa. Nuko amakuru ahari, iyi fishi yakomotse mu kuba ari imyirondoro bakuye ku kigo nderabuzima cya Muganga. Iyi ni imyirondoro yakuwe kuri iki kigo nderabuzima.
ariko kandi nanone abantu benshi bakaza kwibaza ese nibimyirondoro yavanwe ku kigondera buzima cya Muganza kandi kabahizi Fridausi ataravukiye ku bitaro kwa muganga ese iyi myirondoro yavuye hehe ni ifishi igaragaza ko ariyo muri versiyo cyase version ya 2019 ni ibintu mwibuka cyane ndetse ni ifishi warayibonye kuntu ifishi imeze imyirondoro yagiye afata kuntu inkingo igihe yagiye akingirirwaho ni ibintu wagiye ukunda kubona ukuntu ibintu bimeze n'amakuru navuga ko yagiye acanga abantu cyane cyangwa se yagiye yubera abantu ariko icyo kuri iyo fishe abantu bongeyeho nuko agiye kuba yarekurwa ariko kandi hari nini ngingo hari ndi ngingo abandi bantu basesenguye ivuga ko igihe umuntu arega atanga amakuru aridute abagasanga amakuru agenda atanga aridute ntago ari mutuntu nyine tutagiye tudasobanutse ari mutuntu tugiye ubona tutasobanukirwa wanaka abantu bagiye buriraho n'ubundi bibaze se amatariki kadahuye none ko bagiye mu murenge bakabura imyirondoro none ko yavukiye mu rugo ntavukiye ku bitaro ese aya makuru na makuru koko dushobora kuba twafata gute na makuru dushobora kuba hanyuma abantu bakavuga ati aya ni amakuru n'amakuru ari duti hanyuma benshi bari bazi ko kuya 27 imyanzuro y'urukiko rwo kuya 23 ari buze kuba yarekurwa nyamaze urukiko rwo rutangaza ko hari ingingo nyinshi zikigwaho cyase iperereza rigikorwa kuko hari facts zimwe babona ku ruhande rwa kabahezi Fridausi ibyo yagiye atangaza byavuze mu itangazamakuru ubuki yabashijwe bagasanga Ndimbati ashobora kuba yaryamanye n'uyu mukobwa ku itariki ya 24 na 25 ubundi mugende Ndimbati babihakana akavuga ko ari ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2020 ngira ngo ni ibintu wagiye ubona mu itangazamakuru ubusesenguzi bw'abantu batandukanye ariko kandi urumva ko amakuru yagiye atangwa mu rukiko atandukanye na fakti Ndimbati yatanze ibyo fishi urumva ko bihabanye ibintu nk'ibyo urumva ko ayo makuru ku ruhande Fridausi ibintu yatangaje iwabo kuntu batangaje ibintu nk'ibyo urumva ko ni ibintu bitandukanye cyane benshi bavuga ko bishoboka ko nyuma yo kwigura urubanza rwabaye ku ya 23 urukiko rwaje gusanga koko Ndimbati hari igihe yaba yarakoze ibyaha ngira ngo byo ni ibintu urimo kumva cyane ndagira ngo ubyumve neza ko Ndimbati ariho arakurikiranwa ku byaha byo kuba yarasambanyije umwana ari we kabahezi Fridausi ndetse no kumusindisha reka tugere ahantu iyi nkuru nakubwiye ko uribuze kumva ese Ndimbati ashobora kuba yarekurwa bigenze biti nyuma yo gusuzuma ibyo byose nyuma ibyo yatanze ibyo yavuze yiregura urukiko ibyo rwamushinjije ubushinjacyaha hanyuma kuri ubu ngubu ikintu cyonyine gishobora kuba cyarekura Ndimbati reka abantu bareke kuvuga ku butabera buriho kandi burakora akazi kabwo ariko hari amakuru ahari ko ikintu gishobora kuba cyarekura Ndimbati ikintu cya mbere murabizi ko bapimye ADN basanga aba bana ari aba Ndimbati abona agashobora kuba yabihakana nuko we yatangaje ko aba bana kabahizi Fridausi yasanze kabahizi Fridausi yarabandikishije kundi mugabo w'umushoferi ntabwo nibuka izina rye ariko ngira ngo n'ubundi ni ibintu mwibuka cyane nubwo yasanze amwandikishije ku bandi bagabo akavuga ati agenda abashyira ku bandi bagabo abandikisha ku bandi bagabo ahubwo ni ikibazo kuba abana bangiye abakoresha nk'ibikoresho bimeze uku nguku kuba yaba yabona indonke ni ibintu mwibuka cyane avuga ati ni ikibazo ariko ADN zagaragaje ko aba bana ari aba Ndimbati ndetse ikintu gishobora kuba cyarekura Ndimbati ikintu gishobora kuba cyarekura Ndimbati nuko mu gihe basanze ubushinjacyaha busanze ndetse n'urukiko bisanze Ndimbati yahamwa n'ibi byaha yabyaranye n'uyu mwana utaruzuza imyaka y'ubukure afite imyaka 17
ndetse bagasanga no kuryamana nawe yaramusindishije. Kuko ibyo nabyo navuga ko ari nkazo ngingo z'ingenzi cyangwa se frame zigize urubanza rwa Ndimbati bamushinja bavuga ati ni ibintu wakoze ni ukunguku nuko. Nubwo abantu benshi bari kugenda bagaruka ku ngingo nyinshi zigiye zitandukanye bitewe n'ibintu Ndimbati yagiye atangaza ndetse n'ubushinjacyaha ibintu byagiye bitangaza, hanyuma nakabahezi Fridawusi ibintu yagiye atangaza, mbese amakuru ahari. Ariko rwose Ndimbati baramutse basanze koko nk'uko ubushinjacyaha bwavuze ati haracyakorwa iperereza, haracyakorwa iperereza n'abafunzwe iminsi 30 basanze koko yarabyaranye n'uyu mwana w'umukobwa afite imyaka 17 ndetse yaranamusindishije, Ndimbati yabatsinzwe urubanza. Izi ngira ngo ibi ni ibintu bigize urubanza rwa Ndimbati cyangwa se ibintu nibyo bintu by'ingenzi bishobora kuba byamufunguza igihe bitamuhamye cyangwa se bikaba byanamufungisha igihe basanze koko cyase bikaba byanamufungisha igihe uko basanze ibintu bimuhama, kandi none bikaba byamurekura mu gihe basanze ibintu umukobwa yagiye atangaza atari ukuri koko. Ariko kandi nakubwiye ko ubwo busesenguzi bw'iyo fishi, amakuru yagiye avugwa yadute ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo, aho abanyamategeko abasesenguzi bari kugenda basesenguriza ingingo bakavuga ati Ndimbati Ndimbati yarakwiye gufungwa, abandi ati ibi Ndimbati yarakwiye gufungurwa, ibintu nk'ibyo biri kugenda bigarukaho ku itangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho benshi bari kugenda bagaruka kuri iki kintu cyangwa se kuri izi ngingo navuga z'ingenzi zishobora kuba zafunguza Ndimbati cyangwa se zikaba zanamufungisha akaguma muri gereza. Ubu navuga ko ubu noneho ahantu bigeze aho gusengera Ndimbati, kuko kuri ubu ngubu ntabwo agifungiye kuri sitasiyo ya Rwezamenyo, yajyanwe muri gereza ya Nyarugenge Mageragere. Murabizi ko muri sitasiyo ya Rwezamenyo ya polisi igihe utaraburanishwa uhamara igihe gitoya, rero yahise amanurwa. Ndimbati navuga ko ari mu bihe byo kuba yasabirwa cyangwa se akanasengerwa. Ese koko bazasanga ibyaha yarabikoze cyangwa se abe yakacirwa cyangwa se bazasanga atari byo ase kuba yarekurwa? Urumva ko rero ni ibintu byatari, ni ibintu bikomeye cyane kuri Ndimbati. Reka rero mbashimire cyane, reka mbifurize gukora subscriber. Niba warakoze subscriber ndagushimiye cyane, ariko nawe utarayikora reka nkushishikarize kuba wakora subscriber kugira ngo utazajya ucikwa n'inkuru zacu zigiye zitandukanye. Tuba tuhabaye 5/5 tubagezaho inkuru zitandukanye. Amakuru yacu nakagaruka. Bye bye.